Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda kunzi wa radio inkingi ndabasuje muri kumwe na Musabyimana Gaspar hano muri studio za radio inkingi Brussels mu Bubiligi mu bakunzi wa radio inkingi rero hari uwitwa Andre Hakizimana watubwiye ati njya numva ibiganiro byinshi binyura kuri murandasi ariko hari kimwe nagize ngo radio inkingi nzayibaze inshakira ibisubizo ndagira ngo mu ijambo abari we duhera hatubwire ikibazo afite noneho mbona ubabwira abatumirwa nashatse kugira ngo tubabaze niba batubonera igisubizo cy'icyo kibazo Andre Hakizimana nibo nyumva ngo hari ijambo murakoze Bwana Gaspar Musabyimana ndabashimira kuba mwampaye ijambo kuri radio inkingi mubereye umuyobozi ikibazo mfite muri iyi minsi ya vuba hagati y'itariki ya 7 n'itariki ya 10 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2021 mu biganiro byahise kuri chaîne za YouTube ebyiri z'abanyarwanda zitanga ibitekerezo byubaka imwe ikabikorera ku mugabane w'u Burayi indi igakorera mu Rwanda ibiganiro byahise rero kuri izo chaîne zombi byahurije ku gitekerezo kimwe cy'uko Habyarimana Juvenal yakoze ikosa rikomeye ryo gufata icyemezo cyo kwemera ko ingabo za FPR Inkotanyi zizanwa ku Kimihurura mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko CND umudamu kuri chaîne hano mu Burayi we yakomeje avuga ati iyo iryo kosa ridakorwa ntabwo mba ndi mu mvugishwa ibyo mvuga ubu ngubu naho kuri chaîne yo mu Rwanda umupasiteri ukiri muto uri mu rwego rw'urubyiruko akaba ndetse n'umwanaliste mu by'ubukungu na politike yagize ati Habyarimana ntiyari umunyapolitike ati yajya kuba we ntabwo ari kwemera ko Inkotanyi ziza muri CND none nagiraga ngo mumbarize inararibonye badusobanurire cyane cyane basobanurire urubyiruko rwo rukeneye kubaka u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza uko byagenze wafashe cyangwa se abafashe icyo cyemezo cyagize ingaruka zitari nziza ku Banyarwanda kuva muri 1994 kugeza magingaye murakoze urakoze Andre yangira ngo abatumirwa bakumvise abatumirwa rero nkuko nababwiye natumiye Anastase Gasana aba muri Amerika Anastase Gasana mbibutse ko ari professeur wa université afite impamyabushobozi y'ikirenga mu by'indimi Anastase Gasana kandi yabaye umwe mu banyamashyaka ry'amashyaka ari menshi ndetse abana ministre w'ububanyi n'amahanga muri guverinoma ya FPR nongeye gutumira kandi Joseph Bukeye iriya mishyikirano yose yabaye ari muri ambasade y'i Kampala barabikurikiranaga cyane ndetse bakomeje no kujya gukurikira ndagira ngo rero aribo baguha igisubizo Anastase Gasana uranyumva ye ndakumva Musabyimana ikaze kuri radio y'inkingi Joseph Bukeye uranyumva Joseph Bukeye nababwiye ko ari mu Bubiligi Joseph uranyumva Joseph Bukeye ndabona mbwira ko akikora mikoro ye ariko ari hari nye nashobora kubikora turamo ijambo Anastase Gasana rero wumvise ikibazo cya Andre Hakizimana biriya bintu kiriya kibazo cye Anastase Gasana nk'umwarimu abarimu burya mujya mugira metode hari ubwo n'iki mu kinyarwanda ni imikorere cyangwa uburyo bwo gusesengura ibintu abarimu mujya mugira uburyo bwo gusesengura ibintu ndagira ngo udusesengurire iki kibazo ku buryo uriya mukunzi wa radio inkingi yakumva uko byagenze akabona igisubizo
Murakoze cyane. Reka nsuhuze abumva radio inkingi by'umwihariko nsuhuze Andrea Hakizimana wabajije kiriya kibazo. Andrea Hakizimana ndamushima ntashaka koza ubwonko no kubishywa, arashaka nk'umuntu mutoya kubwizwa ukuri ku byabaye hagakorwa isesengurwa. Ni ukuvuga ko ikibazo cye yakibajije mu buryo bw'isesengura no mu buryo bw'amateka y'igihugu cyacu. Natwe rero turagerageza kumusubiza nyine dukoresheje amateka n'isesengura kugira ngo asobanukirwe. Urebye ikiriya kibazo yibajije, ntabwo rero wenyine ukibaza, hari n'abandi bakibaza, kandi ni ikibazo gifite ishingiro. Ukuza kwa FPR Inkotanyi muri CND kwatumye bagera mu mujyi batabirwaniye, batarwanye ngo bahagere hakoreshejwe imirwano. Urumva rero yuko ari icyemezo gikomeye cyane. Koko nk'uko abantu babivuga, ntabwo biriya byari bikwiye kuba byarabaye. Haba harakoreshejwe ubundi buryo. Niba havugwa yuko abaje muri CND batabaje muri CND yari izanywe no kurinda abategetsi ba FPR baje muri leta nshya isangiwe, hashoboraga gushakwa izindi ngamba. Ndetse nubwo ntange ntari mu mishyikirano, imishyikirano yarusha ntabwo nari nyirimwo, haba muri delegation haba no mu bindi byose ntabwo nari nyirimo, ariko numvise yuko higeze no kuvugwa yuko inama zajya zibera Kinihira, noneho bakazaza mu mujyi wa Kigali ari uko ingabo zarangije kuvanga. Icyo nacyo cyarabaye. Urumva rero yuko nk'uko Hakizimana bivuga, kandi nk'uko yabyumvise n'abandi babivuga, hariya ni ikosa ryabaye mu by'ukuri ryashoboraga kwirindwa hakurikijwe amateka y'akarere, hakurikijwe na politike yo mu karere. Kuko muri politike yo mu karere nta byari ibintu byishushanya abantu bamenyereye ibya politike y'akarere bakabibona. Nka Perezida Habyarimana yagombaga kubibona nyine nk'umukuru w'igihugu, kuko yari afite inshingano zo kurinda nk'umukuru w'igihugu ubusugire bw'igihugu no kurinda ubusugire n'umutekano w'abanyarwanda bose bari mu gihugu. Ariko ibyo byarabaye kandi bifite inkomoko yabyo. Kugira ngo Hakizimana bisobanukirwe neza, ni uko muri 1983 Perezida Habyarimana yafashe icyemezo cyo gufasha Perezida Obote, kudafasha Perezida Obote, gufasha Museveni kurwanya Perezida Obote. Kuko Perezida Museveni yaramusabye ati mfasha turwanye Museveni, kuko arakoresha abanyarwanda b'Inkotanyi, nibansinde bagafata Kampala nawe bazaguhindukirana bagutere. Noneho we ntiyumva izo nama za Obote, ahitamo gufasha Museveni gufata ubutegetsi Kampala aho kugira ngo afashe Obote kubugumana. Aha ngaha nta muntu n'umwe wigeze wumva asobanukirwa impamvu nyakubahwa Perezida Habyarimana yahisemo gufasha Museveni aho gufasha Obote. Ariko Anastase Gasana na icyo gihe narakurikiye aho si Habyarimana ntiyagize nako ntabwo ari we na guverinoma icyo gihe iriho, ngira ngo ni ukubera ko Obote yari amaze kwerekana ko adakunda abanyarwanda, amaze kwirukana abanyarwanda benshi bari mu Bugande. Ariko urebye ibyo yamubwiraga, ibyo yavugaga yuko ba nafasha Museveni n'Inkotanyi, nyuma nibamara gufata Kampala bazakoresha ingufu z'igihugu cya Kampala bagatera u Rwanda n'abanyarwanda, kandi niko byagenze. Urumva rero nk'umukuru w'igihugu ufite inshingano yo kurinda
urwanda nk'igihugu n'abanyarwanda umutekano w'abanyarwanda bari mu Rwanda yagombaga kumva izo nama za mugenzi we akanamufasha kugira ngo ibyo bintu bitaba kuko n'abantu n'abari muri ambasade Kampala nabo numvise ko ariko babyifuzaga abantu bavaga bagendaga ingendo Kigali Kampala Uganda Kampala na Nairobi Mombasa cyane cyane abashoferi n'abandi bose bazaga babivuga ndese bamwe bakigira abakorera bushake bakajya muri munze guziperereza kuvuga yuko Museveni n'inkotanyi bafite gahunda yo kuzatera u Rwanda urumva yuko ni ibintu byavugwaga cyane mu bantu nta muntu wabyihererana kuko ni ibintu bizwi n'abantu benshi urumva rero kandi si ukuvuga yuko no mu Rwanda hari habuze abantu b'abahanga babibonaga dufite abantu bari barize ibintu by'igisirikare bize muri mu ishuri ry'igisirikare rikuru cyane ryigisha iby'intambara na geopolitike no kumenya politike mpuzamahanga kuyihuza n'iby'intambara n'imyiteguro y'intambara kugira ngo wirinde intambara kuko iyo ushaka kwirinda intambara urayitegura kugira ngo itazakubaho abo nabo bari bahari babishoboye bashobora no kubisoma bakabireba bagasanga ariko bizagenda kubyirinda ariko wasangaga nk'abantu bize bene ayo mashuri mu gisirikare cyacu cyo mu Rwanda icyo gihe cya forces armées rwandaises wasangaga batitaweho nk'uko bikwiye ugasanga ntago babaha agaciro ko kugira ngo babe babasha kugira icyo babivugaho n'uburyo babikosora kugira ngo mbese ijambo ryabo ryumvikane mu buryo bwo gukora igikwiye cyatuma hataba ibintu nk'ibyabaye muri 90 n'ibyakurikiyeho byose ariko ibyo ngibyo ntabwo byabaye kandi ibyo bizwi na bose ari abakozi bacu bari Kampala barabizi ari abasirikare bari mu ngabo z'u Rwanda cyane cyane abize ibintu bya ingenieur y'intambara barabibonaga barabizi bajyaga banabivuga ariko ntibyitabweho umuntu ntamenye n'impamvu bititabwaho naho rero ibintu bitagendekeye neza noneho bikomeza gutyo kimwe ku kindi kugeza hariya uriya muvandimwe wacu Andre Hakizimana avuga reka turebe niba bukeye uratwumva urinda kumva Gaspar noneho ijambo ni ryawe yose murakoze ubwo ndagira ngo yenda ngaruke ku bibazo bitatu mbanze mere kuri icyo kibazo cy'ukuntu ubutegetsi bwa Habyarimana bwafashe Obote hanyuma ndagaruka no kuri kiriya kibazo cy'impunzi zahunze muri 82 kubera ko uko bwafashije Museveni oya ibyo yavuze ko Habyarimana yahisemo gufasha Museveni aho kugira ngo afashe Obote icyo ndakigarukaho hanyuma ndagaruka no kuri kiriya kibazo cy'impunzi zo muri 82 kubera ko mbere y'uko njya muri ambasade muri Uganda n'inkambi z'impunzi zo mu Mutara nazikozemo muri 84 mu minsi ya nyuma mbere y'uko bataha hanyuma ndashaka no kuza kugaruka kuri kiriya kibazo cy'ukuntu inkotanyi zaje muri CND wendi bindi twaza gukomeza kungurana ibitekerezo ku kibazo cyo gufasha Museveni ku butegetsi bwa Obote ndagira ngo yenda nibutse ko ibyo bita gufasha Museveni ni ibintu byaje nyuma Museveni yararangije gufata uduce twose twahanaga umupaka n'u Rwanda ndetse n'uduce duhana umupaka na Congo icyo gihe muribuka ko ubutegetsi bwabagaza bwari bushyigikiye ku mugaragaro abarwanyi ba Museveni ndetse muribuka yendwa Gasana we yababyibuka higeze kuba incident bagaza yoherezaga ibikoresho Museveni byagombaga kujya i Kabare higeze gufatirwa mu Rwanda
icyo gihe pression za mbere zabaye kugira ngo ibyo bintu birekurwe zavuye muri Kenya muri kako icyo gihe nanone iyo Museveni yajyaga muri ubwatsi bwe hari ya za kabare n'ahandi akanyura mu Rwanda yabagazamwe n'indege ya Kenya ibyo bivugiye kujya umwumve ko ibindi bihugu icyo gihe byose bidukikije haba Kenya haba Tanzania haba Burundi byose byari bishyigikiye Museveni icyo gihe rero kuvuga ngo Habyarimana yahisemo gufasha Museveni aho gufasha Obote ngo arwanye Museveni icyo gihe intambara yari yahinduye isura Museveni yari gufata ubutegetsi u Rwanda rwamufasha rutamufasha ikintu cyari kimutangiye ni ahandi bita iteme rya Kabamba na hantu hafi muri Masaka cyo ni kimwe nagira ngo mvuge ko ntabwo u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere byo mu karere byafashije Museveni u Rwanda rwabaye nkuru ni nk'amabura kindi ndetse icyo gihe ba ministre bamwe ku mugaragaro barabinabirwanyaga n'ayo mpamvu byatinze aho rero nagira ngo nkosore gato ikibazo cy'impunzi ntabwo nashoboye kumva byose ariko hari uduce numvise Anastasia yavuze yuko u Rwanda rwagombye kuba rwarakoze ibirenzeho ikibazo cy'izo mpunzi nk'uko nababwiye nagiyeyo nyinshi kenshi mu butumwa igihe impunzi bamaze gufata ubutegetsi muri Uganda barutwa impunzi zimwe zigashaka kwirukanka ngo zisubireyo kujya gufata ibintu byabo kuko babwiraga bati nimutinda kugenda murasitanga amasambu yanyu bayatwaye HCR ikagenda ikajya ku mupaka ka Gitumba ikabatangira ngo batashye mu buryo butari bwo mbese hari ibintu bimeze akajagari ariko nagira ngo nibutse ko n'ubwo yenda umuntu yavuga ati ntabwo byari bihagije ariko nagira ngo nibutse ko habaye imishyikirano hagati ya Uganda n'u Rwanda gacyo y'u Rwanda ndibuka ko yari iyobowe na Gatabazi iyo mishyikirano yabereye muri hoteli Gabiro muri guest house Gabiro kenshi haza gufatwa ibyemezo ko muri izo mpunzi babirukana ntabwo barebaga niba ari impunzi z'abanyarwanda gusa barebaga umuntu wese uvuga ikinyarwanda kandi abavugaga ikinyarwanda muri Uganda n'ubu barahari abavuga ikinyarwanda muri Uganda ni benshi haba mu Rukiga haba Kisoro haba muri Ankore barahari bavuga ikinyarwanda ariko batari impunzi z'abanyarwanda hari n'abagiye bagiye gupagasa ntabwo ari impunzi z'abanyarwanda icyo gihe rero iyo nama komisiyo mixte yagombaga gukora ibintu bimeze nka screening sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda bakareba impunzi nyazo z'abanyarwanda bakareba n'abandi birukanwe kubera ko bavuga ikinyarwanda umuntu yavuga ko ari ijonjora mbese yose ni nk'ijonjora noneho aba abirukanwe kubera ko bavuga ikinyarwanda atari impunzi z'abanyarwanda bagasubira muri Uganda wari uyoboye delegation ya Uganda duva yitwa ari ministre wa kasiri noneho baza kubyemeranwaho bamwe mu banyarwanda b'impunzi bahitamo gusubirayo nibwo habaye indi mishyikirano na HCR kugira ngo noneho abashaka gusubirayo bagende ku mugaragaro abandi badashaka gusubirayo babatuza nasho babajyana nasho muri abo ngabo banasho hari bamwe bahamyeyo hari n'abandi bavuze ngo barabona ngo hari imibu myinshi ngo ntabwo habamereye neza barongera basubira muri Uganda ariko efforu yarakozwe icyo gihe muri izo mpunzi zo muri 82 hari n'abavuze ngo babajyanye ngo mu Mutara ngo kugira ngo inyamaswa zizabarye ibyo ngibyo byo byabajyaga babivuga muri Uganda nanjye nari mbazi nkaba nakwibutsa ko ntabwo ari u Rwanda rwahisemo kubatuza aho bari bari mu Mutara bambukiye Kamwezi abenshi bari bafite inka ntabwo bagiye kure y'umupaka bajya hafi aho ngaho ya Kamwezi niho bafashirijwe ariko ntabwo ari u Rwanda rwahisemo kubajyana muri pariki urebye amatungo bari bafite nta n'ahandi hantu niyo bavuga ngo barahitamo ahandi nta handi hantu bari kugera n'ayo maka yabo kandi babaga bakurikiwe n'abantu babaga biruka
ubwo ni ko nagira ngo mvuge kuri icyo kibazo cy'impunzi by'imishyikirano bindi byavugwa mu rundi rwego ndumva na Anastase abizi kundusha ikibazo cya gatatu ukuntu inkotanyi zaje muri Saint aho yenda numvise havugwa ko ngo haba harabaye ikosa nagira ngo nanone nongere nibutse igihe icyo cyemezo cyafatiwe arusha intambara yari yarahinduye isura icyo gihe ntabwo urwanda ntabwo ubutezi bwa Habyarimana mugari bugifite ingufu zihagije zo kuba zakwanga kwizo nkotanyi ziza aho ngaho muribuka ko icyo gihe zajyaga ziza zikagera hariya hafi ya za basi muri za tumba umuntu wakugeranye itumba kuvuga ngo uramwangira ibintu yashobora no kuza akaba yagera no mu mujyi Kigali ikindi amahanga muri diplomasi icyo gihe ibintu byari byarahindutse ubutegetsi bwasaga n'ubwatanzwe byararangiye ingufu zari zarahinduye iruhande ndibuka ko muri iyo minsi n'amafaranga y'inguzanyo muri ziriya za banki y'isi fo monetaire amafaranga y'inguzanyo twari twarasinyiye kera kugira ngo bayaduhe kwagombaga kugenda byari itegeko izo za banki nizo zabitegekaga n'ibihugu bikomeye nka itazini bikabishyigikira twagombaga kugenda muri delegation turi kumwe n'inkotanyi kugira ngo dushobore kubona ayo mafaranga murumva ko ibintu byari byarahindutse ntabwo Habyarimana yari akifite ijambo ngo aravuga ngo simbemerera kuvuga ngo ntubemerera ni ukuvuga uti niba mutabyemeye reka turwane kugeza burundu icyo gihe se intambara yari imaze guhindura iyo sura twari tugifite izo ntege zo kuvuga ngo twarwana n'abo bantu tugahangana tukabasubiza nk'uko bamwe bavuga ngo tukabasubiza iyo bavuye ibyo byari byararangiye intambara yari yarahinduye isura Habyarimana ntabwo yari agifite izo ngufu zose zo kugira ngo afate ibyemezo uko yabishakaga yenda ubwo n'abampiniye aho ngaho kugira ngo n'abandi bafatire hamwe ariko Yozefu hari akantu nakwibutsa wenda na Gasana ndibuka ko icyo gihe Habyarimana ikintu cyose yavugaga kubera hari amashyaka menshi kandi ari muri guverinoma bavugaga abantu bashaka kwica amahoro bivuga mbese ko wenda nabyo yigengesereye kugira ngo haradakanga rutende isimbizi Anastase Gasana nongeye kugwa ijambo murakoze cyane uko nagiye mbikurikira kugira ngo icyo tugamije nyine ko ari ugusobanurira Hakizimana nibutse yuko ntabwo nagiye sinigeze njya mu mishyikirano ya Arusha uko babinegosiye nanjye nabyumvaga nk'undi wese ntabwo nari muri ekipe yagiye Arusha aho rero nabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga bwa mbere ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 1993 hasigaye iminsi 14 gusa 14 kugira ngo amasezerano y'amahoro ashyirweho umukono ku mpande zombi Arusha nyine protokole zose rero zari zararangiye ku muri negotiation zazo zari zararangiye ariko Gasana guce mu ijambo ibyo byo kuzana inkotanyi muri CND byari muri zo za protocole barabyemeje ibyo bari barabyemeje rwose ariko kandi twumvikana ko atari Habyarimana wabyemeje kuko mu banegosiyaga harimo ngurizira wari muri MDR niwe wategekaga delegation harimo n'abandi benshi ni ukuvuga rero ko amashyaka yose yarimo amashyaka yose yarimo ari MRND amashyaka agize opposition yose yarimo muri iyo mishyikirano ntabwo byafashwe n'umuntu umwe icyemezo cyafashwe kuriya gifashwe n'ariya mashyaka yose ari ishyaka rya MRND ari n'amashyaka yo muri opposition aho rero kimaze uko cyafashwe uko nabikurikiye bavugaga yuko abategetsi bazaza muri mu nteko ishinga amategeko no muri guverinoma y'inzibacyuho bakeneye abantu bo muri FPR babo bo kubarinda noneho kuko abari mu gihugu imbere bo bari bafite ababo mu gihe ingabo zitariva zitaravanga
aha rero niho mvugira ariko sa ryabereye ni kuzana ingabo mu mugi umwe zitaravanga zitarivanga ko zimwe zije kurinda babo izindi nazo zikarinda ababo aho ngaho niho habaye ikibazo mu byukuri kuko byarashobokaga yuko abategetsi n'abandi bose barindwa n'ingabo zivanze bakavuga bati mureke tubanze tuvanye ingabo wenda duhere kuri ikompanyi imwe yo kurinda abayobozi irihuriweho n'abantu bose ku buryo abantu badahurira mu mugi bamwe ngo barinda abandi barinda babo kumva icyo kintu cyo gutandukana kigihari kandi abantu barasinya amasezerano y'amahoro naho rero habaye mu byukuri ikibazo noneho numvise yuko ngo mu byo presidence yavuganaga na ministeri y'imirimo ya leta ngo bagombaga hari proposition ngo ebyiri ngo imwe nuko bagomba gucumbika mu kigo kitwa Centre de la Jeunesse ikigo cy'urubyiruko cyari bugufi ya itexirwa igacuriro cyangwa se muri hotel de député afa mu rugwiro muri village rugwiro yahoze ari hotel de député abadepute ariyo bacumbisemo nyuma y'inama ya francophonie imaze kurangira muzi ko abadepute ariho babaga ndetse hakaba ari hotel mbese yabagize intego ishinga amategeko bati noneho naho ngaho uko ari habiri noneho cyo numvise ko ntabwo nigeze mba umwe mu baganiriye kuri ibyo bintu nanjye nabyumvise gutyo yuko perezida Habyarimana yanze yuko bajya mu rugwiro kuko afite inzu afite ibiro ubundi biro bya perezida muzi ko presidence iri yari kuri plateau mu Kigali mu mugi bugufi ya Minafete aho yari yubatse ariho ibiro bya perezida wa Repubulika biri ariko akaba yari afite imwe mu nzu zo muri village urugwiro noneho ngo yanga avuga yuko aho ngaho bidashoboka noneho presidence abariyo izana ntuza ya gatatu yo muri CND rero iri ya hoteli y'abadepute ya muri CND ifatwa ityo abariho babazana gucumbika noneho bakavuga yuko ngo ababinegosi bavuze yuko ngo mu Rwanda ngo banabivuze batese iyo batayo none yazatera ibibazo imaze kugira mu mugi abandi baravuga ngo hari izindi mu mugi wa Kigali hari batayo ngo niba ari esheshatu niba ari zirindwi niba ari umunani sinibuka ngo ziri mu mugi wa Kigali ngo mureho batayo imwe ngo ntabwo yajya gutera amahane ngo ku mabatayo cyangwa se no ku gisirikare kindi gikomeye kiri mu mugi wa Kigali kinyanyagiye hose babifata gutyo nuko byagenze noneho ugasanga nkuko yabivuze bukeye muri ibyo byose u Rwanda ntabwo rwarwanaga urebye n'inkotanyi gusa harimo n'abandi benshi usanga bafasha inkotanyi hari nka igihugu cya Uganda abasirikare ba Uganda bari mu nkotanyi batanga Museveni yatangaga ibikoresho imbunda zikomeye amafaranga abasirikare urumva yuko Museveni yari abifitemo n'igihugu cya Uganda bari bafitemo uruhare rw'ingenzi aba kabiri babafashaga hari igihugu cy'u Burundi nacyo cyacyo ku bwa Buyoya bafashaga inkotanyi muri iriya ntambara kuko bayihaga bayoroherezaga byose bakayiha n'intwaro zo kurwanisha ndetse bari bameze nk'aho ari reserve ari stock y'intwaro yabo bakaba intwaro zo kurwanisha
kandi nibutse yuko na radio Muhabura yakoraga propaganda ya FPR yari fite yari ishinze I Burundi muri kimwe mu bigo by'abasirikare y'igisirikare cy'i Burundi mu majyaruguru y'u Burundi kugira ngo ibone uko ivugira mu Rwanda aba gatatu ni abasirikare badasanzwe cyo bita force special ba b'igihugu cy'Amerika abo bari muri biriya bintu abakane naba abo mu Bwongereza abagatanu nabo muri Israel abagatandatu ni abasirikare ba baroni ba minwari bari mu Rwanda kubera yuko warubayoboye General Daleri ukomoka umusirikare w'umu general ukomoka mu gihugu cya Canada wari yoboye izo ngabo birazwi ko yajyaga aha wari major Kagame wayoboraga inkotanyi icyo gihe akamuha amakuru yose ku buryo ingabo z'u Rwanda ex-FAR zihagaze na position naho zishinze ibirindiro byose akabimuhereza ibyo nabyo byari bizwi gatandatu karindwi na Loni ubwayo I New York mu gufatira ibyemezo ingabo za ex-FAR baba fatira ibyemezo byo kubabuza kugura intwaro icyo bita embargo de sur les armes donc kubakomanyiriza hose kugira ngo batabasha kuba bagira aho bagura intwaro n'amasasu urumva ibi byose ni byinshi kugira ngo uzabivemo ku buryo n'inkotanyi nazo zirabizi yuko zafashe Kigali atari kubwazo ariko ari kubwa ziriya mbaraga zose zaturutse kuri Museveni na Uganda n'igihugu cya Uganda kuri Buyoya n'igihugu cy'u Burundi kuri Amerika ku Bwongereza kuri Israel kuri Loni n'ingabo zayo zari zishinzwe kurinda amahoro mu Rwanda ibi byose rero biteranyije ubona ngira ngo Andrea Kizimana yasobanukirwa neza yuko ugufatwa kwa Kigali cyangwa se ku gihugu kigafatwa n'inkotanyi hajemo byatewe n'imbaraga cyane cyane nyinshi zaturutse hanze muri biriya bihugu no muri yabari y'abantu bose nakubwiye murakoze urakoze Anastase Gasana kuba ukoze iryo zenguruka ry'ikibazo ngira ngo wenda kugira ngo mbere yo kongera guha bukeye ijambo nuko tugarutse kuri icyo kibazo cyari cyatuzinduye tugomba kubona igisubizo cy'uko kuzana inkotanyi muri CND ari Habyarimana wabikoze agatuma bafata igihugu ngira ngo ndabyibuka Habyarimana ngira ngo n'icyo gihe hari bari basinye ibyo bintu byo kugira ngo inkotanyi zizaze muri CND sinza igihandiko yavuze ati ibyo bintu icyo gihe ni nguri nzira yari yaje avuga ko bumvikanye avuga ibyo bumvikanyeho ariko icyo gihe Habyarimana ndibuka ko yavuze ati amasezerano ntabwo ari impapuro gusa nibwo bwakeye bavuga ngo Habyarimana yanze amahoro ngo yavuze ngo amasezerano n'ibipapuro ngo ntacyamaze icyo gihe amashyaka yamurwanyaga arakameza ndetse bimumerera nabi nawe kubera ko icyo gihe wa mugani nkuko bucya yabivuze yarasigaye asa n'udafite imbaraga nyinshi kandi ngo nawe Gasana na Stazi babivuze urumva yaragoswe n'abantu benshi nagira ngo nongere umwako kantu kugira ngo wenda Andrea Hakizimana watabaje icyo kibazo nawe agire igitekerezo cyo kumva icyo gikuntu ibintu byari bimeze kuko ntabwo byoroshye niyo mpamvu namushimye avuga ati abatoya batari barungu baragira ngo bumve uko byari bimeze Joseph Bukeye ndagira ngo wongere ugire icyo uvuga kuri biriya byo kuzana inkotanyi muri CND kuko Habyarimana amasezerano nta kundi yari kubigenza bajya kunegosiya bakaza babyemeye ntabwo yari kuvuga ngo ntabwo abyemeye ngira ngo nawe ni kubibona yuzu urakoze Gaspard nagira ngo ngaruke gatoya kuri urwo rugero utanze nayo nirinze kujya muri detail kugira ngo tutaza kugarura ibintu by'amashyaka ariko uvuze yenda byatuma uwo muvandimwe yumva neza umwuka wari uhari icyo gihe kugira ngo yende umuntu avuga ati Habyarimana niwe wagize ingufu nkeya bituma tugera ahangaha icyo gihe Habyarimana amaze kuvuga ati musobanurire abaturage kuko
amasezerano ubwaye abaturage batayemeye abari bipapuro tujye muri primature batoye ni note au diplomate ni note officielle ivuga ko primature premier ministre cyo gihari ivuga ko Habyarimana yishe amasezerano kubera ko yavuze ko amasezerano ari ibipapuro banditse mu gifaransa ngo des chiffons bayohereza muri ambassade zose bitangazwe tuyidifize largement niko byari byanditse ndibuka ko twagize ikibazo bavuga tese turi mu ntambara intambara irimo kuva muri Uganda none tugiye kujya gushyira ku karubanda inyandiko yerekana ko ministre w'intebe atumvikana na president ntababeshye twebwe twarifashe ntabwo iyo note twayitangaje ariko ibyo bintu byabayeho nagira ngo rwose ibyo Gaspar avuze uwo muvandimwe yumva umwuka wari uhari muri leta hagati ya primature na presidence no muri guverinoma ibyo bibazo byari birimo reka rero ngaruke kuri biriya by'i batayo ya FPR yaje muri sende ubundi uko amasezerano yabivugaga yavugaga ko abategetsi bose baba b'inkotanyi baba ba uruhande rwa guverinoma muri guverinoma y'inzibacyuhi izabaho bazarindwa na garde républicaine yagomba kujyaho ariko icyo gihe garde républicaine babwira inkotanyi ngo zizi Kigali iyo garde républicaine yari itarajyaho inkotanyi ziravuga ziti turaza se ngaho turindwe nande garde républicaine itaraza niba ari ibyo okay tegereza ko iyo garde républicaine zaza aho yenda ubu umuntu yavuga tese kuki mutabaritse ngo bategereze ko iyo garde républicaine zajyaho muribuka ko icyo gihe taktike y'inkotanyi nibiri yabita ngo fight and talk turanegosia turaganira ariko dukomeze dusesereze turwane uko habaga mu mishyikirano akantu ka ko kutumvikana gato barateraga uko bateraga niko bagendaga batera intambwe aho bateye intambwe hakaba zone tampon nuko nguko bagiye bava ku mupaka kurinda bagera hano zabasi icyo gihe rero guverinoma bayishyizeho pression bavuga bati murabona ibibazo bihari murabona impunzi murabona ibibazo by'umutekano umuhanda wa Kigali hariya base wagira ngo inkotanyi zari zarafashe ubonaga zigenda ku muhanda muzategereza koko ko iyo garde républicaine izajyaho abaretse bakazana abantu bo kubarinda niyo mpamvu ibyo Anastasia yavuze nibyo hari abantu bavuze arusha batisi mufite ubwoba bwa bataye imwe mufite zingahe ubuki uretse ko atari nabyo bize mu mujyi habaga hazigaye bataye zingahe ko zari ziri kuri front nta nizari zigihari nuko nguko kubera izo za pression bavuga bati uko tugenda dutinda niko inkotanyi zigenda zavansa niko bemeye kiyo batayijyaho ibyo mu rugwiro nge simbiza aho ibyonzi officiel nuko muri proposition zatanzwe harimo na kami inkotagira hanga uvuga ngo mu mikokwe niki aho ngaho kure barahanga ariko ubundi niyo proposition ya mbere yari yatanzwe mbere yuko baza hariya muri sende ikindi nagira ngo ngarukeho kuri ibyo ngibyo bya pression twavugaga muribuka ko abantu impunzi zari hafi miliyoni zari nyacyonga baravugaga bati niturangiza amasezerano narangira zirasubirayo iyo pression iraba ituvuyeho uretse ko atari nako byagenze muribuka ko bamaze kusinya ayo masezerano bajije inkotanyi niba izo mpunzi zasubira mu byazo igisubizo ndumva ari rutaremara wagitanze ariko yagitanze atinze nyuma muri ya matora yabaye muri za zone tampon bajya kwinstalare abategetsi bashya rutaremara yavuze ku mugaragaro ko izo mpunzi zitagomba gusubira kwa ari troto nibwo abantu batangiye kwibaza bati
Nuno yamasezerano amaze iki? Niba izo mpunzi miliyoni zari zaravuye mu byazo zidashobora no kusubira mu mirima ngo zijye guhinga zijye gushaka ibyo kurya. Ayo masezerano fina Roma amaze iki? Aho ngaho no abantu batangiye kwibaza niba koko ayo masezerano hari ikintu azageraho ndetse bitera n'umwuka mubi ku buryo hari abantu benshi mbese byibajije bavuga batubanza hari turi mu gutegeka ni naravita yo izo munsi uzi ko bajya kubagura ibishyimbo hose byari byarashize ku buryo byageze aho biba bya bindi ngo bya gusaba umwanzi badusaba ko tugure ibishyimbo no muri Uganda kandi ari abaganda baduteraga ati ikibazo icyo gihe ni ministre ndasingwa no muri Uganda rero icyo gihe inkotanyi zari zimaze kwafunga byo nta ahantu hatoya ibintu byabuga nisi iyo miliyoni y'abaturage umuntu yari kuvuga ngo urakomeza ngo tinde ngo mubanze ngo mu mureba handi hantu muzakirizo nkotanyi bwazo izo mpunzi za repression muri uko impunzi zirirwaga zizerera mu mugi bisabiriza ibiryo ibintu byari bimeze nabi ku buryo ibyo gutegereza ntibyari bigishotse ikindi nongere nyisurinye nkuko Gaspard yabivuze kuvuga icyo gihe ngo Habyarimana niwe wabyemeye Habyarimana z'ubundi icyo gihe yarafite ubuhibutegetsi urebye kuva iriya guverinoma ya Nsengi yaremye noneho tubivuge ku mugaragaro ubutegetsi bwa Habyarimana bwari ubuhe ahavuga ikintu umuministri akavuga ati uzaze tujye kuri radio duhangane sinirwe mvugo ariwe marge de manœuvre ngo ngarutse mu gifaransa gato marge de manœuvre yari ntoye cyane kubera ko bwa guverinoma yari akiyikontrola kubera ko ku bintu bya gisirikare inkotanyi zari zarageze ahantu ku buryo kuzihagarika byari bigoye mbese ahubwo iyo utinda zashobora no kuza icyo gihe zikaba zagera i Kigali yewe urakoze Joseph reka numva ndere Hakizimana ndere Hakizimana uratwumva ndabakurikiye yeah umvise ibyo Gasana Anastase yavuze nabukeye umvise bombi ko ari nararibonye mu bisobanuro batanze se hari ikindi washaka kubabaza wenda utumvise neza hari ikindi washaka kubabaza we hari icyo nashaka kubabaza kuko mu masezerano yarusha telefone yawe ari kurayijegeza harimo urusaku nuko nari nyegereye murabiva neza noneho ngaho komeza navugaga ko amasezerano yarusha yashojwe tariki ya kane kwezi kwa munani 1993 tuzi ko muri iyo mishyikirano hagiye hasinywa amasezerano mu bihe bitandukanye aha twavuga nko ku itariki 31/12/1992 hasinywa amasezerano yo kugabana ubutegetsi ku itariki ya 9/1/1993 hasinywa amasezerano yo gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho yaguye guverinoma de transition à base élargie ku itariki ya 9/6/1993 hasinywa amasezerano yo gucyura impunzi no gusubiza mu byabo abaturage babaga mu makambi kubera intambara naho ku itariki ya 3/8/1993 hasinywe amasezerano yo guhuza ingabo z'impande zombi za Rwanda ubwo rero ikibazo nibaza ku ruhande rwa leta y'u Rwanda ni bande bagiye basinya kuri ayo masezerano amasezerano yose nyakwigendera Habyarimana Juvenali yayasinyeho halo yego Andrea yambwiye Joseph bukeye ngo gusubize murakoze bon mu muhango wo gusoza iyo mishyikirano nibwo Habyarimana yasinye ku ruhande rwa leta y'u Rwanda
hanyuma na Kanyarengwe asinya ku ruhande rwa FPR. Ibindi ibyo mugenzi wacu yavuze ni ibyo bitaga protocole. Amasezerano yari agizwe na protocole nyinshi. Uko protocole yarangiraga barayemezaga. Buri ruhande rukohereza protocole kubayitumye bikemezwa. Ariko ibyasinywe bya Habyarimana yagiyeyo ku giti cye niyo seremoni ya nyuma bari banatumiyemo n'ibihugu by'amahanga niho Kanyarengwe na Habyarimana basi. Ariko ibyo biri bya protocole ntabwo Habyarimana yagombaga kwideplasa ngo ajye gusinya. Icyo gihe Habaka Incida Gaspari yavuze ministre avuga ngo Habyarimana azibahangane kuri radio bisobanure nuko hari protocole yari imaze kurangira abantu benshi bayinubira noneho Habyarimana bivuze asa n'ukoresha gati mu ntozi nibwo bahise bamuzamukana ariko ibya protocole ubundi ministre icyo gihe waruho ni ngurizira ministre na delegation ye ndumva na ministre ndasingwa kenshi yarabagariyo habaga hari n'abandi bantu benshi uko protocole yarangiraga buri ruhande rwayoherezaga kuba batumye ndumva ari uko nguko byagenze. Urakoze Joseph, reka twanzure Gasana wakwanzura mu minota itanu uhereye kuri icyo kibazo. Ese Habyarimana koko niwe wazanye inkotanyi muri CND yatuma bafata igihugu? Cyo na mbanze mbwire mugenzi wacu Andrea Hakizimana yuko imishyikirano n'inkotanyi yatangiye itariki 17 z'ukwa 10 muri 2020 imwanza ikomereza ibadorite itariki 26 z'ukwa 10 2020 ikomereza igoma itariki 20 z'ukwa 11 2020 Zanzibar itariki 17 z'ukwa 2 2021 i Dar es Salaam itariki 19 z'ukwa 2 2021 ni itariki 5 kugeza ku itariki 7 z'ukwa 3 2023 noneho na accord de cessez-le-feu ya Nsele muri Congo Zaire yasinywe ku itariki 29 z'ukwa 3 2021 irongera isigirwa ibadorite ku itariki 16 z'ukwa 9 2021 na Arusha ku itariki 12 z'ukwa 7 2021 ibi byose byakozwe n'ibindi byose byakurikiyeho byakorwaga birumvikana Perezida wa Repubulika abizi bimwe niwe wabikoraga ibindi bigakorwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga cyangwa se abandi na delegasiyo hakaba harimo abo muri Perezidansi ya Repubulika mbese ijisho rye kuvuga ko Perezida adahari si ukuvuga ko adahari haba hari ijisho rye hose rero yabaga ahari ari ijisho rye rihari cyangwa se we ahibereye ubwe bitewe niba ari mu mbuto uhari cyangwa se niba ari mwenyi wa Tanzania uhari cyangwa se undi mu perezida mugenzi we bahuje urwego wumva rero ibi byose yarabikurikiraga yarabizi. Ikibazo cyagiye kiba kuri Leta y'u Rwanda ni ugukoresha nabi cyangwa se gupfusha ubusa imbaraga zari u Rwanda rwari rufite mu buryo bwo kumva ibi bibazo no kubyumvira Abanyarwanda batabyumva. Twari dufite abantu bize ibintu bya strategie militaire bya géopolitique baba BM ariko kubera umuco wari mu ngabo z'u Rwanda z'icyo gihe wo gupyinagaza aba BM no kubacinyira hasi ntago bagize uruhare rukwiye muri ibi bintu kugira ngo bamurikire buri wese na Perezida Habyarimana ubwe bamurikire kandi bari babifitiye ubushobozi ndabazi bari babifitiye ubushobozi n'igishimwe mu ishuri rikuru rya gisirikari SMO kuva batangira gukora za memoire natangiye kwigisha mu ishuri rikuru rya gisirikare naryishimye imyaka 4 ndi professeur visiteur
nigishije kuva muri 84 kugeza muri 89 ye ariko ndagejeje gukurikira nkasanga icyo kintu cyari kibuze rwose abantu ba BM ntago bafashwe neza ku buryo iyo baza kuba ari abantu bafite uruhare muri ibi bintu bishobora kuba byari byaragenze ukundi nicyo nagira ngo nshimangire ariko ubone nk'abashimiye umuvandimwe wacu wabaje iki kibazo kugira ngo asobanukirwe nta kiza nko kubaza kuko nk'uko tubivuga mu kinyarwanda kubaza bitera kumenya murakoze ye urakoze Anastase Gasana Joseph ukene we wakwanzura mu magambo makini ba nibyo ibyerekeye responsibility byo yuri president wabo hari wabo dahari nemeranwa na Anastase ko icyo gihe nyine responsibility bari yawe byo nuko nguko bigenda ariko ibyo twavugaga nukureba muri context y'ukuntu ibyo bintu byari bimeze icyo gihe muri ibuka ko arusha yigeze kuba ibibazo igihe abantu bari bahagarariye presidence ndumva hari umuntu wari muri service affaires juridiques ndetse hari n'undi muntu wo muri MINADEF yende umuntu atagomba kuvuga amazina hano bagombye gusohoka mu nama arusha kubera ko batemeraga ibintu abandi bo muri delegation bagiye kwemera muribuka ko awenda Anastase Mbabarire ibintu by'amashyaka hari abantu bumvaga ko ikintu cya kwa Fabrice Ngabo cya Fabrice Habyarimana bigatuma arekura bigatuma akora de concession muri opposition ibyo bintu byarabaye yenda igihe twazabona igihe cyo kuvuga amazina dushobora no kuyavuga ibyo bintu rwose byarabaye ikindi ngira ngo yenda ngarukeho aho wavuze aho imishyikirano yagiye itangirira ahubwo yatangiriye ikampara gusa imishyikirano y'ikampara ntabwo yavuzwe cyane ariko ubu niho yatangiriye abantu ba mbere bashyikiranye n'inkotanyi byabereye ikampara ndumva harabaye nka siyansi ahubwo nk'ebyiri icyo kuvuga ko abasirikari yenda bashobora kuba batarakoreshejwe neza ibyo byenda ntabwo umuntu yabitindaho nkeka ko ikibazo atari aho ngaho cyabaye ikibazo cyabaye ikintu kimeze nko kudukomatanyiriza kuri diplomasi no ku bintu bya gisirikari siniyumvisha ko uwo mu brevet d'état major hari icyo ari gukora igihe ababiligi bahagarika approvisionnement bajya kubadukorera igihe banga kurivura commande yari yarakozwe icyo gihe ntabwo nkeka ko ari cyo kibazo cyari gihari ibi cyo kuba hari ubwumvikane bukeya bwabaye mu gisirikare ibyo byarabaye ibintu by'ibyicyo byageze ahantu hose ntabwo ari mu gisivire gusa no mu gisirikare byarabaye ariko ntabwo navuga mvuze mu gifaransa ko ariyo facteur prépondérant yabaye ku gutuma dutsindwa nkeka ko hari ikintu umuntu yakwita ko twabaye nk'abagurishwa aho yenda ntitwabonye ko ibintu bihindutse ndibuka ko muri 1991 1991 ubundi kugeza igihe abanyamerika nubwo twavuze ngo bafashaga inkotanyi ariko abanyamerika inkotanyi zigitera muri 1990 ntabwo abanyamerika bafashaga inkotanyi abanyamerika bahinduye hagati mu ntambara bahinduye kubera iki niho ibintu byaducikiye abanyamerika twagiye muri biriya bya cocktail muri ambasade ya Egypte nibwo bwa mbere abanyamerika bavuze ku mugaragaro icyo gihe ubundi twayadufatanya tugeshanda information bakatubwira ngo tubahe ibyo bita smoking gun icyo gihe turi muri cocktail muri ambasade ya Egypte ngiye kumva numva mu vis-à-vis arambwiye ngo Habyarimana is a bad man kugeza icyo gihe ubundi inkotanyi muri Uganda akubwira ko Habyarimana yari umuntu mubi be abimbwira gutyo amaso kuyandira arambwira ngo Habyarimana is a bad man kugeza icyo gihe ubundi inkotanyi muri Uganda ntabwo zashobora kubona muri ambasade umuntu urenze 3e secrétaire niwe muntu officier wabakiraga nyuma y'ibyo ngibyo uriya Gribin waje kuba ambasaderi wari numero 2 de l'ambassade akaba na responsable wa CIA yarabakiraga personnellement kuburyo twajyaga ku muri iyo mishyikirano yindi yabaga mu mabanga
ukagenda ushaka inkotanyi wazibuze uwo grimbi ni niwe wajyaga kuzizana bari bafitanye hotline aho ni ibintu byahindutse nge rero mbona twaratsinzwe na diplomasi dabo ikindi nibyo byo kubura intwara ariko nabyo ni diplomasi ntabwo umuntu yabyitwaza kuko nabyo ni gutsindwa intambara ni ibintu byinshi intambara ntabwo ari kumenya kurasana gusa intambara ntabwo ari kugira diplome za brevetaire d'état major intambara ni ukugira ibikoresho intambara ni ukugira iyo diplomasi intambara ni ukumentona iyo cohesion mu baturage umuntu ntakubwire ngo urarwanira ibati urarwanira ibati rimwe wava kurwana muri ubwo bwa mbere intambara igitangira abasirikare bava kuri foro abantu bakabakomera amashyi ku mihanda basubiragayo bene ariko igihe uvuyeyo abantu basa n'abakuvugira izindi nduru cyangwa bavuga bati awa ubundi bapfiraga iki icyo gihe batsinzwe nge mbona ari icyo nicyo cyatumye dutsindwa intambara ntabwo twatsinzwe intambara kubera ko nta bumenyi abasirikare bacu bari bafite murakoze yewe urakoze Yozefu icyo nakongeraho ngira ngo ubwo Hakizimana Andrea tubajije ati mumbwire uko byagenze ndagira ngo nubwo twagiye tubica impande ariko nkuko wabivuze abantu bacu bararusha hari harimo abantu benshi hari nguri nzira wo muri MDR nibabaga kuri delegation yayiyoboye harimo wenda n'abantu bo muri presidence kwa Habyarimana harimo abo mu mashyaka ya PL mbese abo barandasingwa barimo yari delegation rero nini cyane ariko urugero nshaka guha Andrea kugira ngo yumve ko Habyarimana mu bintu byarusha ntacyo yashoboraga gukorayo muri izo za protocole yadusomeye zose ndibuka ko Romuald Mugema wari ambassadeur muri Addis Abeba ndabyibuka rwose iyo barwa nuko narongeye ndayishaka ndayibura ariko yandikiye ministre nguri nzira aramubwira ati monsieur le ministre ibintu wasinye ntabwo bishoboka wagurije igihugu icyo gihe kugira ngo uri ambassadeur wandikire ministre wawe utinye kumwandikire nuko byari byarenze urugero aho nagira ngo nyine mbese numvishe Andrea Hakizimana ko Habyarimana iyo byazaga babisinye nkuko nguko nta kundi yari kuba kubigenza kuko hari byabaga byasinye kandi babaga babisinye hari abadelege b'Abanyamerika hari abo muri OIWA hari abo muri ONU hari abo mu Faransa hari ababirigi urumva rero noneho byavuga bati Habyarimana ubwo atangiye kuvuga agiye kwica amahoro nkeka ko ibyo byose byatumaga ntacyo yakora ikindi natanga cy'urugero nuko byo ntabwo nabihagazeho ariko bakora biriya by'ingabo ngira ngo bagosora agomba kuba hari ibintu atemeye niyo mpamvu mwumva umunyamakuru byose bavuga ngo yaravuze ngo ndakatora mama ngo ngiye gukora apokalipsi ni nko kuvuga ati ngiye gukora ishyano ariko baramubeshyeraga agomba kuba yaravuze ati ibintu muramuvuga ngo ntabwo ari byo mbese ndashaka kugira ngo numvishe Andrea hari n'utundi ducogocogo umuntu yagenda avuga twinshi ko arusha yari amashiraniro ayo mashiraniro yabaga Habyarimana adahari ariko igihe uwategekaga delegation y'u Rwanda yarangizaga gushyiraho umukono kuri ibyo bika byose by'amasezerano wavuze Habyarimana ntacyo yabaga kibishoboye kandi igihe babaga bararusha nubwo bashwanaga bakagira urumva ko ijambo rya nyuma ryabaga iri rya ministre w'ububanyi n'amahanga maze rero reka mbashimire ikibazo ni kirekire cyane dushobora kuzakigarukaho wenda tukareba uruhare rw'amashyaka mu misezerano yarusha kuko rwabayemo hari n'ibindi byinshi n'ibyo by'ibyitsono by'umuntu ashatse yabisubiramo uretse nyine ko byaba ari ukuzu bakabuza hari simbizi reka turekera Anastase Gasana rero ndagushimiye nibute abatwumva kuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndagushimiye nawe Yozefu Bukeye uri hano mu Bubiligi nawe Andrea Hakizimana ndagushimiye kubera ko uri umukunzi wa radio inkingi ukunda kuyikurikira ndabashimiye mwese rero ngaho muramuke.